Nimube mwe bakobwa, nimuryoshye igitaramo, ye muhimbaze ababarora. Nizere ko mumeze neza kandi aho muri Imana igikomeje kubarinda. Ubu noneho tugiye kurebera hamwe imigani migufi, ubusobanuro bwayo ndetse n'ibisakuzo. Turahera ku migani migufi dusoreze ku bisakuzo. Uwa mbere, utazi umukungu yima umwana. Bivuze iki? Bivuze yuko ushobora kwima umwana ejo, mu myaka izaza ukamukenera, kuko ntabwo uba uzi icyo azavamo. Undi ni uvuga ngo utinze kazaza ni amenyo ya ruguru. Amenyo ya ruguru murayazi? Amenyo ya ruguru baba bavuga murayazi? Ni muzitsa, amenyo ya ruguru. Urumva aratinda ariko akaza. Niyo mpamvu nyine umunyarwanda iyo avuze ngo agatinze kazaza n'amenyo ya ruguru, nyine ubwo aba akubwiye ko nyine n'ubundi ibintu bibi bizatinda ariko bikaza. Undi ni uvuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe. Ariko nanone nkareba abanyarwanda bavuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe, umuntu yaba atazi ubwenge agashima ubwe gute se? Ariko nyine bavuze ngo umuntu utazi ubwenge ashima ubwe, nyine baba bavuga ngo nyine utazi ubwenge ashima ubwe, aba yumva ko nyine ubwe afite, umuntu wese nubwo yaba nyine atameze neza atagize gute, ubwenge bw'aba afite aba yumva ko ari bwo bwenge bwuzuye, nta wundi muntu umurusha ubwenge kuri iyo si, ari we wa mbere ufite ubwenge bwuzuye. Undi mugani mugufi ni kuri umunyarwanda yavugaga ngo so nakwanga kwita nabi. Urabona kera hari ukuntu ababyeyi bitaga abana amazina mabi y'imigenurano, usanga umuntu bamwise ngo ntawe navuga batavuga ngo mateye ngo nibo nihaye, ariko ugasanga bakwise uruzina rubi, ugasanga urwo ruzina bakwise n'ubuzima urimo birasa, batavuga ngo so nakwanga kwita nabi. Uretse ko nyine ubu ngubu leta yacu yabyanze biriya bizina, n'ubu ngubu ubyaye umwana ukamwita ikizina kibi ntago kwa muganga bamwandika. Undi nuvuga ngo utazi ikimuhatse yarebye yase igitsure. Ntabwo ndi bubivuge nyine byose, abanyarwanda barahuza uwo mugani uvuga ngo utazi ikimuhatse, baba bashaka kuvuga iki? Utazi ikimuhatse nyine ushobora kuba uri nko mu rugo rwa siko, hanyuma ugashaka kumurenza ijwi, ugashaka nyine kumuyobora, ugashaka nyine kumurusha ubukare mu rugo rwe. Niyo mpamvu bavuga ngo utazi ikimuhatse yarebye nuko. Undi mugani mugufi nuvuga gutya: amazi arashyuha ariko ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Uko amazi yatogota kose, icyo washakaga kuvuga, uko amazi yatogota kose nta n'ubundi arongera agakonja, mu gihe gito arongera agakonja. Bishatse kuvuga iki? Amazi arashyuha ntiyibagirwa iwabo wa mbeho. Uko wagenda ukatura ukajya mu mijyi ugakira ukaronka akazi ukaronka amafaranga, ntago wakibagirwa iwanyu aho wavuye, uzahasubira wanze ukunze, byagenda gute uzahasubira. Utagenda uri muzima uzagenda uri umupfu ariko uzahasubira. Noneho twagiye no mu bisakuzo. Sakwe sakwe, Sehene agiye iwabo, inturo mu rutare, sakwe sakwe, mfata ubwato mfata ubundi tujye kwambutsa ibitayega. Umugore utwite, sakwe sakwe, murenzi ntushengere ibwami, igihondohondo, sakwe sakwe, narariwe n'inyamaswa bukeye mbura amajanja yayo, ijoro, sakwe sakwe, nyiramugira imbwa afite inda, igikeri, Sakwe sakwe. Katibambari katiba. Igitonyanga ku kigega. Sakwe sakwe. Dore isoko idakama y'amazi. Amarira mu maso. Sakwe sakwe. Zagarika amahembe ntiwamenya izo nyoko yakowe. Ibiti by'ikawa. Sakwe sakwe. Imbehe za Nyirabanganazi zingana zose. Isi n'ijuru. Sakwe sakwe. Karuhura mukuru w'urupfu. Ibitotsi. Sakwe sakwe. Karagonda isebeya. Umurizo w'ihene. Sakwe sakwe. Mpagaze hasi umutwe nywukoza ku ijuru. Igisenge. Sakwe sakwe. Inka yanjye yimira mu kinono ikabyarira mu ihembe. Igitoki. Sakwe sakwe. Abazungu bazanye byinshi ntibizatuzura. Ifaranga. Sakwe sakwe. Ibitugu bya so birarenga urugo. Ikivumvuri. Sakwe sakwe. Nagutera uruhehe rudatokorwa. Sida. Sakwe sakwe. Mutumbajuru wa Rujugiro. Umwumba w'insina. Sakwe sakwe. Mutama arabyina mu gatabire. Imbwa mu masinde. Sakwe sakwe. Gakubita ugakubiranye. Agakono k'amapfa. Sakwe sakwe. Inyabutatu ya butanu ku ngoyi imwe. Bihaza ku ruyuzi. Sakwe sakwe. Jya mu kirambi wikorere isanduku. Imbaragasa mu kirenge. Sakwe sakwe. Maguru mane ahagaze kuri maguru mane ashaka amaguru mane. Injangwe ihagaze ku meza ishaka imbeba. Sakwe sakwe. Mfite abana ntiwamenya uwavutse mbere. Ibishyiga. Ese wowe hari ibisakuzo uzi? Hari imigani migufi se basi uzi? Duhurire muri komenti twiganirire. Umuco ntugacike.